match yagenze gute mwabanje igitego ugitsinze barakishyura kimwe kuri kimwe umuntu yavuga ko mwe nk'abakinnyi mwari mu kibuga mu buzamanota abiri cyangwa mubonye rimwe match unde bagendeke gusa mu byo kuri match itaratangira bari baduhaye konsenye nyinshi cyane kandi zimwe twazikurikije nubwo byose tutabikoze neza gusa cyatubabaje turatsinze baratwishuye nago twishimye cyane turababaye gusa twabyakire kuko mu mupira byose bibaho gusa gahunda twari dufite intego twari dufite no kugira tubona amanota atatu biranze tubonye rimwe naryo turishimiye imana ku giti cyawe umuntu avuze ko wari wakaneye match cyane amashoti n'igitego yababeshye cyangwa iyi ni match wari wakaneye kurusha n'izindi oya so gukanira match nyine gusa mu byukuri mfite umwaka umwe muri Musanze kandi biransaba gukoresha imbaraga nyinshi nta kipe ingenza nakaniye no gukina zose no kuzikina zimwe no kuza zose uziko hari abantu muje guhangana bikagufasha kugira wiyubake se kuvuga nakaniye polisi ahubwo ni intego yanjye mfite muri rusange mu byukuri kuba ushatse kuvuga ko kubusigaje umwaka umwe ugomba kwigaragaza nyine ushaka kontara cyangwa nabandi bakora Oya bitewe na sezo yindi sinagize byangendekeye nabi bite n'ibibazo nagiye mpura nabyo rero biransaba gukora cyane biransaba gushama imbaraga nyinshi cyane wenda no mu byo mwabonye nyagasani namfasha wenda hari ibindi bishobora kwiyongera kandi byose no gukomeza kubishimira imana tubwire senario yakira gitego buryo waje wirukanga wari wabonye ko Saddam agiye kubutera ko rihungo arivuze kukuramo tubwire senario yakira gitego nibyo wari watekereje kugeza kigi gusa nari hafi izamu nabonye umupira usa nkuje hafi izamu mbona kuntu bose bawusiganira gasongo niwe wese ukubita asa nk'umunyuze mu maguru nanjye nari inyuma ye gatoya cyane inza nanjye kuko nari nabonye gahungu yaryamye binsaba kugira ntere gutyo kubw'amahirwe y'Imana kijyamo yego murakoze cyane